Hey hey my people, meze bite umuhungu wanyu ufite handa ugarutse nje kukwereka uburyo wasiba account yawe ya WhatsApp. Hari igihe ufite account yawe ya WhatsApp ariko utakishaka, ngiye kukwereka uburyo wayisiba nyine ubaye utakishaka. Twagiye sasa, nkurikira step by step. Icyo ngusaba banza ukore subscribe, ukore na like, ubundi dukomezanye. Wowe utarayikora subscribe, kora subscribe. Uraza kandi kuri application iyi ngiyi ya WhatsApp, urangiza uhita uza hano ku turongo dutatu, utu ngutu nciye akaruziga urimo uratubona, tudukandaho. Urangiza uhita uza hano muri setting, ahangaha uhita wakanda. Urangiza urahita ubona ahantu handitse ibintu ngo FTT nako account yawe sinzi izina ryayo, munsi yaho handitse account yakurikiyeho privacy n'ibindi. Uhita uza wikandiye hano handitse ngo account, uhakandeho. Urangiza urahita ubona handitse ngo security notification, passkey, email address, two-step verification, change number, requesting for other account na delete account. Uhita wikandira hano delete account, wakande. Urangiza uhita wandika nimero z'iyo account ugiye guseba, nyine uhita uzandikamo 7941 izi nizo zanjye nyine ngiye nshaka guseba n'urugero. Uhita ukanda hano handitse ngo delete account, hano uhita wandikamo impamvu, hano yandikamo iyo ubishatse nyine ntabwo ari itegeko. Uhita uza wikandira hano delete account, uhita wakanda. Urashaka gusiba iyi nimero burundu? Amakuru hano uhita n'ibyo nyine bakubwira, ushaka gusiba ino account yawe burundu. Niba ubishaka nyine uhita uza ugakanda hano hasi handitse delete account, nanone uhita wakanda ugategereza ko bayisiba. Nyine account yawe bamaze kuyisiba, noneho warangiza ugahita usetingamo indi nyine ubaye uyishaka. Ubishatse nyine ugahita usetingamo indi. Turi kumwe, ciao ciao. Niba utabyumvishe neza wongere utangire iyi video, urabyumva. Abantu mutabyumvishe neza ndaje ndabereka nimero yanjye, munyandikire kuri WhatsApp. Abantu mushaka internet y'ubuntu n'utundi tuntu twose twiza kuri telefone, ujye ukora subscribe, uhita unyandikira muri comment cyangwa kuri nimero yanjye ya WhatsApp, nzajya mpita ufasha. Turi kumwe, ciao ciao.